Azagusifura abonye byananiranye, nabitangira ubuhamya nari mpari. Okay. Ubu ngubu rero ndi kubona nta morale ufite. Icyizere ugifite cy'uko urakomeza, muzehe? Icyizere ndagifite, sinavuye i Butare nje gukina. Twaje tuje, twafashe amakwasiteri turaza, ntabwo twaje gukina. Turakuramo Rayon Sport, turashaka guhura na Kiyovu. Iyi match murayibona mute? Muri kwitegura ko mwakomeza cyangwa wenda? Cyane rwose, icyizere 99% turuzi. Okay, none se nyuma y'uko mwagiye mubona amakarita menshi y'imihondo, murabivugaho iki? Ari amakarita bagiye babiba cyangwa mwabonaga abakinnyi bayakwiye? Abantu bitire bo mu Rwanda se ko tubamenyereye nyine, ni ibyo nyine, bakora ibyo bashaka. Reka tukubaze ikipe yawe uri kuyibona? Ngende Jamani wa mwana w'Isave wacu Butare. Yego. Ubwo Mukura niyo kipe yacu yatsinda utse, twuriye kwasiteri itsinzi, gutsinda kunganya icyo kintu dushaka ntibishoboka, résultat ziri buvemo turakira izo ngizo. Okay, ese uri kubona muri bukomeze cyangwa? Birashoboka kuko ntabwo ari ubwa mbere twaba tubikoze kuri Rayon Sport. Okay, turacyakomeza kubaza abandi bantu. Umusaza w'inararibonye, umufana wa Mukura Victory Sport wo ku mutima, muraho neza, murakaza neza kuri Beta TV. Murakoze cyane, nitwa Imana Jean Paul. Twebwe igikombe cy'amahoro tumenyereye kugitwara, si ubwa mbere, dusibye gukina n'abasifuzi badusifuriye nabi Butare, bakaduha amakarita agera kuri arindwi yose. Ubundi umupira twari twawurangije. Ubu mu gice cya kabiri tugiye gutsinda, tugiye gutera umupira ku buryo ejo muzumva dutwaye igikombe, tugasohokera igihugu. None se ino misifurire hari icyo muyikemangayo? Iy'uyu munsi nta kibazo, turimo turakina, ntabwo ntacyo tuyigayeho, ariko imisifurire y'iyi y'i Butare, Rayon Sport yakoresheje kubaha amafaranga. Ubu ibihamya murabifite? Nta bihamya afite, ariko urebye ukuntu twebwe twageraga imbere y'izamu ikadukasa, kugeza naho umusifuzi wa kane aza gusifura abonye byananiranye, nabitangira ubuhamya nari mpari. Okay. Ubu ngubu rero ndi kubona nta morale ufite. Icyizere ugifite cy'uko urakomeza, muzehe? Icyizere ndagifite, sinavuye i Butare nje gukina. Twaje tuje, twafashe amakwasiteri turaza, ntabwo twaje gukina. Turakuramo Rayon Sport, turashaka guhura na Kiyovu ku gikombe i Butare, turi iwacu i Butare. Za, za. Murakoze cyane. Iyi ni Dembe TV, turabasaba gukanda subscribe mukora na share. Okay. Shyize nawe mikrofone. Turashaka kugira ngo tubabaze, uri kubona ekipe yanyu iri kwitwara ite muri ino minota? Icyo nakubwira cyo, Rayon Sport ifite ibibazo, kuko Mukura ni ikipe y'igihangange, kuko Mukura ni ikipe ikina umupira kandi igakina umupira mwiza ushimishije. Njye navuye ubuhinzi uko nje gutsinda ikipe ya Rayon Sport, kuko i Butare yanciye muri umwe, ariko ndayemereza i Kigali. Ubu ndaje nyigombora ibitego bibiri mpite nanayikuramo. Icyo cyizere uragifite? Njye kubera abakinnyi banjye beza mfite n'ishyaka n'urukundo bafite. Ebana, kuko ikipe ya Rayon Sport, kuko ndayirusha isaha n'isaha, n'abafana turi kumwe hano twizeye intsinzi. Ni ikipe itinya Mukura, kuko muri iki gikombe cy'amahoro ibyo nayikoreye hano n'ubu ndagira ngo nongere mbisubire, kuko ni ikipe ikomeye kandi ikipe nizeye Mukura yuko igomba kuvana. Kubita, kubita, kubita! Ubu aka kanya rero Rayon Sport igomba kuvamo aho. Murakoze rwose. Turabashimiye. Murakoze cyane.